bitandukanye kandi Imana ishimwe kuri kuduha abantu batanga ubuhamya. Imana ibamugisha, Benike Imana igumugisha kwemera kuza kuvugira Imana no kuvuga aho Yesu yakuvanye. N'abandi bose baki batanga ubuhamya, Imana ibamugisha. N'ubundi tugiye kwinjira mu gice cya kabiri cy'ubuhamya bukomeye cyane bwa Benike budasanzwe. Buriya Imana ni kuvana kure, nuyemerera uzaze utanga ubuhamya nta kibazo. Muriho no gwakareba umuntu wese ufite ubuhamya bukomeye, ubuhamya bwakubaka imitima y'abantu, ubuhamya bwakubaka imitima y'abatuye isi, nguhaye ikaze na karibu. Hari na mushiki wacu uri muri Amerika mu kuza gutanga ubuhamya, nawe tuguhaye ikaze, turagutegereza no gusengerwa, tuzakwakira neza n'ukuri. Hanyuma reka twinjire umwanya dusenga Imana, twinjira mu kumva ubuhamya bwa Benike igice cya kabiri. Murabizi neza ko afite ubuhamya bw'igihe kirekire. Gusenga rwa natwe turano kugira ngo tubagezeho ubuhamya bw'abantu b'Imana, aho Imana yagiye bavana. Imana yikurindiye ku munsi, ikwindira ku munsi kugira ngo uzagira ukomeza ugire abo ufashe. Kuburiho Imana izakubaza icyo wayikoreye mu buzima busanzwe ndetse no mu murimo w'Imana. Imana izakubaza icyo wayikoreye. Niba Imana irakuvanye mu byaha, ukwiye kubwira abantu bakava mu byaha. Niba Imana irakuvanye mu biyobyabwenge, ikakuvana mu businzi, ikakuvana mu busambanyi, ukwiye kubibwira abantu bagakizwa, bagahinduka. Iki ni cyo gihe cyo kuvuga, umuntu akabwira isi, ukabwira abantu barushe n'abaremerewe, kuko iyo uvuze uranaruhuka. Ndahamya neza ko Beni, iyo urimo uvuga Imana, mpamya ko uruhuka, mpamya ko uba wumva ufite amahoro. Ndakwakira rwose ikaze, Imana igumugisha kandi wongere wimve mu ikaze, nuko turagushimiye. Reka dusenge Imana twinjira mu mwanya wo kumva ubuhamya bwe. Mana, mu izina rya Kristo wa Nazareti, tugushimiye imbaraga zawe zikomeye, tugushimiye imirimo yawe myiza, tugushimiye ko nta jambo na rimwe ujya uvuga ngo rihere. Tugeze muri wa mwanya ukomeye, umwanya w'ubuhamya, umwanya udasanzwe, umwanya ibyatwizingiyeho, iba byarizingiye ku muntu, byaramuhambiriye, bituma atagenda, abyiyambura, akabirambika hasi, agasubiza shitani ubushwambagara bwe, akabumusubiza, akakira amahoro. Tugeze muri wa mwanya ukomeye cyane, umwanya w'ubuhamya, wo kumva aho wavanye mushiki wacu ibyago n'amakuba, hanamuvanye mu burushi, mu mpfu nyinshi, mu ruzerero, mu bisuzuguriro, mu byaha bitandukanye. Ntitwabura kugushimira impamvu wamurinze. Hari abantu bapfira mu byaha, hari abapfiriyeyo bibagiranye, hari bagenzi be bibagiranye. Ushimwe Uwiteka ko wabikoze. Hari abandi bakiri birimo, baruhizwe nabyo, bamerewe nabi, kubivamo byabananiye. Ariko tugushimiye ko Benike wamuhaye imbaraga zo kubasha gucika iyi migozi, gucika iyi byaha, gucika iyi karande, gucika ubusambanyi, gucika ubyaha, gacika ubuzima, gacika ibigare. Ushimwe ko wamuhaye izi mbaraga, kandi ngushimiye Mwami ko wamuhaye n'imbaraga zo kubasha kubivuga, kugira ngo abantu babashe guhinduka. N'urubyiruko rukiri birimo, n'abantu bakiri mu byaha bamenye ko nta mahoro ari mu byaha. Tuguhaye ikaze na karibu muri uno mwanya, ngo ubane natwe, udushyigikire, imbaraga zawe ziganze, umwuka w'Imana ateke muri byose, mu izina rya Kristo wa Nazareti, amen. Turakwakiriye neza. Imana igumugisha Benike, ni karibu ku buhamya. Ariko wabanza ukanasuhuza n'abantu b'Imana, ukanabwira nawe usengera, nabyo ni byiza cyane. Ni karibu. Aleluya. Ndashima Imana ko yakomeje kundinda, nicyo kintu cya mbere. Yabanye nanjye, yankijije ibintu byinshi, yamvanye mu byaha, nari ndushye ndemerewe, ariko intura umutwaro.
ndayishimira cyane. Ni ibintu byinshi yagiye inkiza, yagiye insimbutsa impfu. Hari bagenzi banjye bapfuye, hari abakoze amaksida, hari abameze nabi kugeza iyi saha, hari abagenda mu muhanda ntube wanamenya ko ari we waruzi, hari abasaze nagiye mbona basaze nkajya mbanyuraho nkavuga n'Uwiteka Mana yanjye we, ntaba niba abakobwa kubera niba abakobwa, hari abakobwa najyaga mbona bazaga nabandi kumwe n'umugabo ntiyongere kundeba baramujyanye rwose atanyitaye, ariko nigeze kubabona mu muhanda basaze, numva ndavuga n'Uwiteka uri Imana ikomeye, uri Imana Yesu we, numvishe bindenze. Ariko hari Imana idutabara, hari Imana izika kuvana mu byaha wari urimo ikagushyira ahantu hazima, kakujyana mu itorero bakakwigisha, bakakwereka icyaha ikibi cyacyo, ugakizwa ugatangira ugakorera Uwiteka, ukavuka bwa kabiri. Ndayishimira cyane kandi ndashimira gusengerwa ko yabashije kunkaribisha, ikaba yarampaye umwanya wo kujya ntanga ubuhamya. Icyubahiro ni icy'Imana. Murakoze cyane, Imana ikibongerera umugisha. Mwarakoze kudushyiraho iyi channel, n'abadukurikira bose murakoze rwose kuzajya mukurikirana ubuhamya bwacu. Imana ibaha umugisha. Turi kumwe namwe iminsi myinshi. Ubu uri hano mu Rwanda, aho bakubariza ni muri Zion? Yes, mbarizwa muri Zion. Imana ishimwe. Reka n'ubundi ukomeze umwanya w'ubuhamya n'ubundi, kandi mukuri n'undi uzakizwa mwe muri kumwe akumva ashaka gutanga ubuhamya. Gusengerwa nicyo tubereyeho hano, gusengerwa nicyo tubereyeho umuntu wese udukurikiranye, kandi ndetse n'abifuza gutera inkunga gusengerwa nabo tubahaye ikaze. Inkunga ya mbere ni ukubona ikigisho cyacu cyangwa se ubuhamya, ukahita ukijyaho ukacyumva, ugakora subscribe, hanyuma warangiza ugakora comment, warangiza ugakora na share, basharinga n'abandi bakumva. Iyo ni inkunga ya mbere. N'indi nkunga y'ibitekerezo irakenewe, n'iy'amafaranga irakenewe. Gusengerwa ibiro kugira ngo isi yose aho Imana izadushoboza kugera kuvuga ubutumwa tuhagere, kandi Imana igenda ibikora. Bebe ni tuguhaye ikaze n'akana, twe turagushimiye ko watwemereye kuza kuvuga Imana. Twahujwe no gusenga, Imana ishimwe ko watwemereye gutanga ubuhamya. Tuguhaye ikaze n'akari ngo n'ubundi ukomeze igice cya kabiri cy'ubuhamya. Karibu. Igice cya kabiri nje kugitanga, ariko hari indirimbo imfasha cyane. Akaririmbo gato ntabwo ari ndende, ndashaka kuba ariko ntangirana nako undi ubuhamya bugakomeza. Mwami Yesu turagukunda, Mwuka Wera turagushaka, uze wuzure mu buzima bwacu bwose. Mwami Yesu turagukunda, Mwuka Wera turagushaka, uze wuzure mu buzima bwacu bwose. Mwami Yesu turagukunda, Mwuka Wera turagushaka, uze wuzure mu buzima bwacu bwose. Turagukeneye, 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 turagukeneye. Haleluya. Amen. Ndakomeje ubuhamya bwanjye. Ushize twari turi nari ngarukirije ku bana b'urubyiruko, mbasobanurira uburyo ibiyobyabwenge ari ikibazo mu buzima bw'umuntu. Ufite kubitangira buhoro buhoro ukina, ariko iyo watangiye uvuga ati reka numve ukuntu bimeze, bihita bigutwara ugashiduka byarabaye karande mu buzima bwawe. Niyo mpamvu rero abana b'urubyiruko rwose musigeho umuntu wese uzajya ubahereza icyo kintu, cyangwa ushaka kubereka ko ari cyiza, cyangwa ngo mwumve ngo nta kibazo, ngo reka da. Abakuroze buriya iyo wumvishe wasogongeye gato gusa uhita ugendanira ko. Mumbabarire umuntu wese uzajya ushaka kuzana n'icyo kiganiro, ahubwo ujye uhita wirukanka ujye kure, kuko ibyo nibyo byagiye bitugeraho ingaruka. Iyo wamaje kwidoroga hari ibintu byinshi ukora utagakoze uri muzima,
usanga rero ibiyobyabwenge hari imbaraga zindi bigenda bigira ku buzima bw'umuntu. Ndakomeza ku buhamya bwanjye. Nari ngeze ku muhungu wanteye inda, ubwo yaje kuntera inda ndabyara, ariko ntabwo twigeze tubana neza. Byarahindaguritse kubera ko yakundaga n'abakobwa cyane. Nari mfite umutima ufuha, ntabwo nabyihanganiye, nahise nigendera nkomeza ubuzima bwanjye. Nkomeza akazi ko kubyina. Akazi ko kubyina ndagakora, bigeze aho mbona ntabwo kakimpa amafaranga neza. Umugabo nibwo namubwiraga nti mfasha rikada, paka aho yagiye anshyirira amafaranga, akampereza, akansinyira amasheke sans provision, tugerana kure, tujya muri za polisi, biranga, famiye ziraterana, bo bakambwira ko ngomba kubaho umwana yari afite umwaka umwe. Habwiye nti se mbaho umwana afite umwaka umwe kandi nkihari, kubera iki mwaritse nkamurera akajya mfasha ngenerera umwana wanjye? Biranga, mbona bameze nk'abananiza cyane, tangije ndavuga ntereka mbihorere nikomereza ubuzima bwanjye. Hageze igihe mbona ntago mbishoboye. Mu by'ukuri mpita ntekereza, bagenzi banjye bajyaga bambwira ngo Bugande ngo haba ubuzima, hari abakobwa bajyaga bajyayo, ati ugiyeyo ubona amafaranga ukabaho neza. Mpita nitekerereza icyo gihe guhita nigira Bugande nanjye. Nibwo nahise nshaka ibyangombwa, nari ntuye Kimironko, nshaka amarise pase, ndangije ndatega njye Bugande. Bugande nagiyeyo nari mfite itike yonyine injyana. Ubwa mbere njye Bugande simbutse gato. Muri ubwo buzima nari mbayemo, nakomeje kurwana nshakisha. Nari mfite umukobwa w'inshuti yanjye wajyaga i Bugande cyane. Maze kubyara umwana yari afite amezi 3. Umukobwa araza ambwira uburyo Kampala ari heza, ambwira uburyo hari amakampani afite akeneye abantu. Ndamubwira nti se ko mfite uruhinja rw'amezi 3 nzajya gukora gute n'uru ruhinja? Nta muntu mpazi. Umukobwa ati nta kibazo, nzabwira bosi ko akeneye n'umukobwa w'umunyarwanda kandi uri mwiza, uzagenda azahita gukunda n'umwana azamwihanganira. Ndamubwira nti nuko bimeze. Sawa. Umukobwa yaratelefonaga, nta Kigande narinzi, bavuganaga mu Kigande. Rambwira ati byose byaratunganye, uzaze tugende. Umukobwa ambwira ibintu kubibitsa iwabo, umunsi uragera ibintu arabifata ajya kubibika iwabo, turagenda. Rambwira ati noneho rero ushaka n'umukozi, ugende ufite n'umukozi bizakorohera ko Kampala nta bakozi babayo. Dushaka n'akana k'agakobwa kandi nta byangombwa kari gafite. Arambwira ati rero mwitinda, ahubwo ngwino tuzashaka ukuntu atambuka. Ndamubwira nta kibazo. Ko turagiye dutangiye safari. Umwana niwe wamunyujijeho, ngiye namusanze yambutse, tumusanga iyo ngiyo, turagenda dukomeza muri bisi. Kobwa tukigera Kampala yarabanje arambwira ati mube musigaye aho ngaho inyuma ndaje. Arabanza agenda kuri wa mugabo, sinzi ibyo bavuganye byari byo, giye ko mbona nongera aragarutse ati muze tugende. Yarabanje arambwira ati rero hano hari hoteli, twe dufasha umukozi n'umwana be basigaye muri hoteli. Ndabwiye se umwana n'umukozi barasigara muri hoteli gute? Warambwiye ko nta kibazo byose wabivuze. Ntabwo siga umwana wanjye n'umukozi, turajyana kwako ahasi imazi nabo ntibahazi. Nuko umukobwa wenye bimuyobeye, aravuga ati tugende. Mu by'ukuri twaragiye, umukobwa yarambeshye. Twageze mu nzu y'umugabo, umugabo arikanga. N'iby'akazi nta byari bihari. Ahubwo umukobwa yabeshye uriya muhungu ko hari umukobwa agiye kumuzanira bazakundana n'umunyarwanda. Kuko akenshi Abagande buriya iyo ashaka umwana umukobwa w'umunyarwanda ariko ukiva mu Rwanda utaragera Kampala barabakunda cyane. Noneho uwo mukobwa hari twari dufitanye akantu, hari umuhungu twakundanaga
icyo gihe amukunda ariko akabona umuhungu ntazamukunda ngiye mpari ngiye akunda cyane ngira ngo rero ubwo yaje kumpangira avuga ati uyu muntu ntagiye ngo mujugunye mu kindi gihugu mbese yaragupangiye kugira ngo nibonere uriya muhungu akujugunye iyo nama kujugunya yigarukire ceceka nge numvaga yuko nako nagize ngo ni babandi bacuruza abantu reka yanjugunyeyo ibawe twagezeyo umuhungu mbona yari umumetisi yitwaga Hassan ubu yaranapfuye twagezeyo umuhungu arikanga ati se uru ruhinja nahise mbona ko azanye akantu umuhungu rwose ahita yigendera no kunywa mu kabari adusiga aho ngaho ndabona se mukobwa mwiza umugabo nzaniye ko ahise aduta mu nzu bimeze gute kumva umugabo nawe uriya mukobwa ko aragukunda uriya muhungu yari yarabaye nk'umusazi amuntuyeho n'uruhinja n'umukozi ntabyo yigeze amubwira ntabyo yarazi mwana yanjye ubwo bukeye umva kubera ukuntu nabonye umuhungu atashye yadutahaniyeho niba ari abakobwa babiri basinze bafite amacupa ya whisky ndavuga ni ngaho rero karabaye ngaho umugabo banzaniye umugabo uje kureba nahise mubwira nti rero wa mukobwa we tuva aha ngaha uyu mugabo ataranatugirira nabi ntinese bari baraho abakobwa baryamyaho yari inzu y'icyumba kimwe na saro ukibaza nawe ubwo uhita wiyirukana ubwo ngubwo umukobwa aravuze ati tugende dufate hoteli hariya tube turimo tubyigeho uwo mukobwa mu kugenda kubyigaho mu gitondo narabyutse mbura umuntu yabyutse afatiye i Kigali mbyutse ndebye imyenda ye ndayibura umutima uhita umbwira ati siyuzime uriya muntu yagiye noneho ntwite uriya mwana w'amezi 3 nkaba naragiraga inzozi z'umukobwa wajya guza dukundana cyane mbona dukundana cyane akambwira ngo tujye muri pate muri fete none iyo twageraga muri fete mu gusubirayo mu gutaha nahitaga mbona nk'umusozi cyangwa nkabona amazi menshi we yahitaga anyuraho ngiye nkasigara nko ku musozi nabuze kuntu nambuka ariko inzozi nibwo zari zigitangira ntarabimenya ibyari byo ntarabimenya kumbi ni Imana yanyerekaga ariko nakicura umukobwa nkamwibagirwa neza ubwo rero umukobwa amaze kunta muri iyo rogi nibwo nahise nibuka sanzozi narose ndavuga ni Imana yanjye ahantu uyu mukobwa aje kunta ni wa wundi narotaga kuko twarakundanaga cyane twakuze dukundana ndavuga ni ibintu ndabigenza gute nta kigande nzi umujyi ntawe nzi mu by'ukuri usibye ko nyine umuntu aba yaravukiye mu mujyi uhita nyine ucanga mu kukabashapu nta kindi kintu cyakurikiyeho nuko mbaye aho ngaho muri hoteli ntangiye kuzajya ntega boda ntuze moto iriya bazita boda ntahega moto nkayibwira ntingeze aha ngaha mu ndangira utubari abakobwa basohokeramo hano i Bugande nuko nahise ntangira ubuzima kuko nabonaga nta kundi ndi bwideburiye ubwo se wa mukozi na wa ruhinja ubwo ukarusiga hose basigaraga muri hoteli nkajya gushaka amafaranga nese bari kubaho gute hoteli se mukayishyura ubwo nyine nagenda nkakorera amafaranga nkaza nkishyura bakarya ubuzima nyine mpita mutangira gutyo noneho nta rurimi narinzi cyo kuri nagiraga amahirwe nabonaga umumotari uzi igiswahili kugiswahili cyo nari nkiza akaba aricyo tuvugana nkabwira nti nizungurushu niboneshe mabazi zote za hapa kwenye banamuke banatembeyaka bakaba baranjyanye ninjiye mu kabari ngira ngo ngiye zikuzimu utubari twa Kampala turatandukanye n'utwinaha cyane nako wita Ndagaswe kaba kuzuye mama ugera genageza ngo nikuzimu ndongera ndasuka ndavuga ati Imana ubanza nikuzimu koko noneho kuva nagenda ngeze kuzimu niho nje Kampala ntabwo nabyumvaga kuko ninjiye ari ukuntu bagira utubari bagashyiraho abakobwa iyo rero utabizi inaha mu Rwanda ntabwo bihari ibipupe by'abakobwa bambaye ubusa bifashe ukuntu neza ugahita ubona ugeze nk'ahantu mbega utazi ndarasohotse ndongera ndiyumvira ndavuga nti hano subirayemo hako n'ubundi nkabwira ndagenda se ejo abana bazarya iki ndagenda se kiriya cyumba nzakishyura iki ndagenda nyine ndavuga niba ari kuzimu naragiye nuko njyamo umunsi wa mbere tugacana amarenga abagabo twacanaga amarenga ako kabari kabaga karimo abasudani cyane nibo babaga barimo
abagande bari bake, mukavugana n'umugabo mukandika muri telefone, mugacana amarenga umubare w'amafaranga mwawandikaga muri telefone ko nta rurimi. Nuko ndataha. Ubwa kabiri ndagaruka. Hahurira na mushiki w'umuhungu twakundanye imbere hano mu Rwanda. Baranyambiriye yabaga Kampala. Tibebe nike. Ubwo mwakubitanye mu kabari. Tibebe nike wageze hano i Bugande ryari bimeze bite, ndamutekerereza ati turi muri rogi ntiyigo. Ati reka da. Ati ngwino dutahane ejo tuzagende tuzana uwo mukozi n'abana. Nuko ndavuga nti ndaruhutse. Ariko kuruhuka se ko mwise nta kubamo. Umugore yaradufashe aratujyana iwe kabisa. Noneho we yaramenyere Kampala atangira kunyereka amakwe neza cyane. Amafaranga y'Ubugande nari ntarayamenya. Nuko hashize iminsi nsubiye muri ako kabari nkura n'umusudani. Umusudani arankunda cyane, yavugaga icyarabu, ampa amadolari, umva nta kenda nari najyanye ko kwambara. Ndavuga nti Imana irakoze kuko urya niyo uri mu bibi ushimira Imana. Iyo ugize icyo ubona uvuga ati Imana urakoze, ubuzima bugakomeza. Nta kundi wavuga ni kushima. Wabyute? Umukobwa ndamubwiye nti rero aya mafaranga tujye kuyavunjisha mu magande, tujye muri shopping, mbone n'imyenda nzajya nsohokana nta kenda nazanye. Wa muvandimwe wanyakira ibintu yankoreye nawe amafaranga 3,000 by'inoze yo bambwiraga nk'umwenda wa 3,000 yambwiraga ko ari 10,000. Amafaranga akabika. Mu byukuri nari njyanye amadolari 100 niba narizanye imyenda ingahe. Nyuma rero nibwo naje kugenda amenyera amafaranga, amenye ko wa muntu yanyibye koko. Kumbi nawe njyanye we agira ngo ajye aprofita. Hagari mu yarangiriye kubucuruza. Nuko tubaye aho ngaho mu miserero. Byageze icyo gihe cyo kora amaze kubona udufaranga, ndavuga nti reka njye gukodesha n'inzu y'50,000 ariko mfi w'abandi. Nuko ndagiye nkodesha inzu y'50,000, umwana wanjye turajyana n'umukozi. Nuko ubuzima buratangira. Umukozi noneho nawe ntiyambereye umuntu muzima. Naragendaga nakinjiza abandi. Nakinjiza abagabo. Nagiye gushiduka umukozi atwite ndari nkuru. Ndavuga nti sinone ibingibi ndabigenza gute none. N'umwana w'abandi nazanye atwari yindi Bugande. Ibingibi ndabigenza gute? Ndamubaza aransobanurira, anyereka umuhungu wayimuteye. Umuhungu mbimubashije ati yego. Numva ndasere, ndavuga uburiri bwanjye kweri ndyamaho. Nanjye sintenyuka kubuzana umuntu, umukozi akabuzana akaburyamishaho umuntu. Nuko umukozi agisanga uwo mugabo, nkomezanya umwana twabaye mu buzima bubi. Umwana nkajya niba ngiye ahantu nkashaka nk'umukecuru nkamuhereza nk'ibihumbi 2 by'amaganda akamusigarana, ejo nagaruka nkaza kumutwara. Mba muri ubwo buzima gutyo. Umwana ageza umwaka. Umwana agejeje umwaka, papa we nibwo yaje kumpamagara. Arambwira ati ngwino ngufashe ngo amafaranga yo gucuruza ibintu byose tubirangiza ariko nzanira umwana wanjye. Anywere niyo wanyoreje n'itike. Ndavuga nti Imana iramfashije Mana yanjye. Dateze subiye ngarutse mu Rwanda. Singarutse mu Rwanda. N'induru nahasanze kumbi yo kuvuga ngo mbaho umwana. Ntabwo yashakaga kumfasha, ahubwo yashakaga umwana kumusigarana. Nanjye mbabera ibamba, ndababwira ntabwo nabaho umwana wanjye rwose, umwana aracyari mutoya. Umugabo ibaze ko navuye i Bugande, urebe kuntu Satani ari mubi no kuba ibaze kugira ngo umugabo aguhamagare azi kuri bushyikiriwe, usanga yasambanyije n'umukobwa urwaye atanahinduye amashuka, azi ko ugiye kuzana umwana we aharare. Narahageze numva umutwe uraserereye, n'ibyishimo nazanye byose birabimvuyemo. Nifata ku munwa gusa. Ubwo umugabo turavugana biranga, nibwo yahise ahamagara abayobozi. Igihe yabaga ku Gisenyi, niho yakoreraga Bralirwa, yari yamumuriye ku Gisenyi. Anyandikira urupapuro yuko agiye kumpa amafaranga 100,000 ngo byo kurangura. Amafaranga arayanditse.
ampaye sheke sinje kuyiretira nsanga ni sans provision. Ndavuga nti binekira ubwo tuba dutangiye kuregana, turadirinze ndavuga nti si ibingibi ni ibikikwera. Uyu mugabo arifashe amvana i Bugande nari narigendeye arongera yanshyize muri ubu buzima. Nibwo naramushatse ageza aranyihisha no ku kazi najya njyewe bakambwira ati ntawe uhari. Ndangije ndushye meze nabi n'icyo kurya ntakikibona, nongera nisubira Kampala kwa ko nari ntangiye kumenyera usubira muri bwa buzima. Nta kundi nari kubaho gute? Wari umpamagaye ambeshye ngo agiye kumfasha nawe yaranyigarutse, nta kundi. Kandi naharaniraga ngira ngo ndebe ukuntu umwana yakura. Nsubiye muri ubwo buzima, nasubiyeyo nabwo nta mafaranga nari mfite, narongeye ntangirira A0, nasubiyeyo mfite ya hoteli nanone yonyine. Aho kuko nari maze kuhamenyera ubwo ntabwo byangoye cyane, narashakishije nyine ndagenda ndakodesha. Hashize nk'amezi 6 nari maze kongera guhura arundi mwana twarahuye wabaga mu Rwanda, ahita ndangira akazi mu Bashinwa. Yarabanje ashaka kundangira akazi Dubai, yarambwiye ati shaka passport, hano hari abantu barakwishyurira itike ukagenda ugakora, warangiza ukazajya ubishyura buhoro buhoro. Ndababwira nti rero umva ngiye mfite umwana wanjye nazanye kandi nta muntu mbona namusigira, ntabwo najya Dubai. Ababivuyeho hashize iminsi arambwira ati rero nakuboniye akazi mu Bashinwa. Ako ngako nagakora n'akazi k'iki, n'akazi ka massage. Nise massage bayikora gute? Ati uriya Mushinwa iyo aguhaye akazi arakwigisha, arabanza akakwigisha noneho ugakora. Nahise ngenda nirukanka ndagenda. Umushinwa bwa mbere bangejeje yari afite ibyiciro 2. Umushinwa kuntu yaguhaga akazi iyo yakurebaga mu maso akagushima yaravuga ati genda bakwigisha. Iyo yakwangaga ahita akavuga ati nzagutelefona. Ubwo bari babimbwiye ati nakubwira ngo azaguhamagara umenye ko yakwanze. Ninagiye nibezeje neza ndavuga ari sibiri iki. Umushinwa aracyatse cyavura kamubwira urahura n'ibibazo, urahura n'ibigeragezo mu buzima. Ndavuga Umushinwa aranyanze, bari bambwiye atakunda umukobwa ukiri muto, umukobwa muto nari nkiri mutoya. Mbona nsubije inyuma ndababara cyane. Bari bambwiye ko kuri uwo Mushinwa haba amafaranga, umuntu atahana amafaranga nk'ibihumbi 200 ku munsi bye cyangwa 300. Ubwo numvaga nkize, kandi koko abakobwa nahasanze bari abakobwa b'Abanyarwandakazi b'abasirimu beza ewana, uburyo kwera umureba nawe ukamwifuza ukavuga ati yaba bakamaga. Ndagenda tuza. Noneho ikigusetsa cy'uwo Mushinwa yongera akenera abakobwa. Noneho barambwira ati ngwino twongere tukujyane. Banjyana handi, yari afite ibyiciro 2. Aho handi banjyanye noneho haranyemera, kugira ngo ntiyananyibutse ko yigeze kunyanga. Aranyemeye nuko ndashima ndavuga ni akazi nkinjiye mu baranyigisha. Nahise muri ako kazi mpasanga n'abana twari duturanye hano, nuko baranyigisha rwose massage ndayimenya. Bambwira gahunda z'akazi ndavuga nibyo ngibyo, pfa kuba nzajya ntahana amafaranga nta kindi. Bakubwira gahunda z'akazi? Bambwiye gahunda z'akazi ukuntu bigenda, nuko nyine ukagenda ugakora. Ese ibyo 200 ikibazo cy'amatsiko. Ibyo 200 abantu batahana kuko yaba ari umushahara cyangwa ni gahunda z'akazi nyine? Iriya ntabwo aba ari umushahara, iriya ni tip, bayita tip. Iriya tip kuntu massage ikorwa ahantu hagize henshi. Massage nyine uragenda ugakora massage, noneho umukiriya ukoze massage hari izindi hari ibyo muvugana. Iyo bishoboye aguha tip, niyo tip rero utahana, niyo mafaranga nyine utahana. Ubwo biterwa n'abakiriya wakiriye, kubera ko no ku mushahara bakubarira commission. Nimba warakoze abakiriya 50 ku kwezi barakubarira bakaguhemba. Ariko nyine ubundi umuntu agenda akurikira tip, nta no gukurikira salary, kuko tip niyo menshi kuruta salary. Nuko ndagenda ndatangira ndakora.
amafaranga ndayabona njya muri societe, tujya muri societe aho ku kazi buri cyumweru ya miliyoni, turi abakobwa 4. Ndakora rwose ndahimbarwa, buri kimwe cyose nkigura mu nzu, njya mu nzu nziza. Nuko Satani rero yakurwanya, arakurwanya ahantu hose. Ka kazi nari mazeho amezi 3 ndota banyirukana. Hari umukobwa wari uhagaze wa undi wanyigishije. Noneho kubera ko twanyweraga agatabi, kandi dufite groupe twihisha umushinwa tukanywera agatabi. Noneho mbwira abagenzi banjye ntisha ni Mana yanjye ntimumba bari mwongera kumpamagara kukanywaho, nti kuko uriya mushinwa aratwirukana nabirose. Ati ubwo nari nzi ko bazanyirukanira ku gatabi nyine, ko yaragwangaga kubi cyane, kandi yarafite abantu bundi abashinwa ntabwo baba baruzi, ariko yarafite abantu bamubwiye ati ruhumura gutya, nuzajya wumva gatabi n'urumogi, nuzajya wumva uyu muhumuro ujye ubashaka n'urumogi. Twarihishaga tukagatumura. Yesu akuvanye kuri. Urumva ko iyo ujya no kurunywera mu kazi wihishe biba byarakomeye. Ari inzoga nazo twarihishaga, ariko nyine ubwiyo yagufataga ngero nk'ibirota. Maze kumenya ko inzozi zanjye nsigaye ndota zigenda zisohora, naravuze nti bagiye kunyirukanira rumogi. Kumbi nta nubwo ariko bari kunyirukanira. Iyo Satani akugenda hagushakisha, nagiye kubona mbona abakobwa bararwanye baterana inkweto ahantu twicaraga mu gasare. Umushinwa asohotse bahita bavuga ngo ni Bebenike. Nicaye nimereye gutyo, umva Yesu avuga ati bambarire. Abari nje usohoka barwanye barasigaye. Abari nje usohoka narabize. Ndavuga nti Mana we mbirote muri iri joro, nirinde ibyo navuga bazanyirukanira, banyirukaniye n'ubusa. Ntibikoko nibiki. Ubwo nari narangije gupanga mvuga nta amafaranga ngiye kuyakorera Nyarunde nimara kugura ibintu byo mu nzu, ubundi nikorera ka business ya baba we. Baba aranyirukanye. Ndavuga nti ibi ni iki koko. Ariko kubera ko nari maze kumenya akazi, nayo yari avantage ku buzima bwanjye. Ubwo nyine naragenda babara kuko habaga amafaranga. Uwo mushinwa niwe watangiye massage muri Kampala. Ni umuntu uzwi, ni umuntu ugira abakiriya, ni umuntu abantu bava hanze bururuka indege bazi ko bahita bajya hariya. Ni umuntu uzwi. Ndababara ariko bigeze aho ndabyakira, ndavuga ne kaste nayize nayimenye, nzashaka n'ahandi akazi. Nuko mbaho ngaho nongera nshaka akazi ndakabona rwose, ndakundwa, nkagira abakiriya benshi, ngakora. Ariko nyine akazi ka massage na akazi nako kabamwe intambara. Iyo ufite abakiriya benshi, abakobwa ntabwo mwumvikana, bamutongana, mugira gute, abamwe intambara nyinshi cyane. Nubwo gukorera amafaranga ba muri ubwo buzima. Hashize hari umusudani nakoreye nk'umwaka, tangije ndavuga rwose nzajya nkora muri izi ntambara bakajyari. Ndavuga ukuntu bimeze, ngiye gutangira kujya mu bapfumu. Abakobwa bagiye babatsirika bamveho, bagiye bambona bantinye nimba ninje vane y'imiti. Ngo numvaga ko ariko gahunda imeze. Ndagiye umupfumu wa mbere abakobwa bantwayeho arambwira ati umva wa mukobwa we, ati iyi si imiti singiye kuyiha abagenzi bawe, ariko niyo nayiguha yagutera umwaka. So kugenda nta miti ndi buguhe, ahubwo genda ushake ibintu by'iwanyu usinzi, ngo ibintu byansabaga ngo mbikorere, ngo nguri intama, ngo nguri biseke, ngo noneho ngo nzabahamagare ngo babitongere. Ndavuga namaye nka rero. Ubwo umupfumu arambwira ati genda ubikore, niyo washaka umugabo ucunga ingorofani muzahita mwubaka etage. Ndavuga nti ngaho rero, ndavuga nti si ibyo bintu nzabana nabyo mu nzu, nzabigenza gute? Reka ngiye ahandi. Ndavuga nturiya wabona ari n'umwiskuru. Ngiye ahandi naho barambwira ati ukuntu ibintu bimeze, ahubwo ugomba kuzazuka umupfumu. Ndavuga nti ndara nshaka amafaranga, nshaka kuntu nabaho, nabona akazi nkakungwa akaza nkabona amafaranga, murambwira kuba umupfumu. Bakubonye ati ugomba kuzuka umupfumu ati nibwo uzabona amahoro.
niko iwanyu bashaka naho ubundi ibyo urimo ntabwo bizaguhira. Umva ni longo story kuko ngewe numvaga ngomba kuba umuntu w'umusirimu, nkaba umuhanzi, nkaba icyamamare, nkajya nurira indege, nkagaruka nkatembera nk'abandi bose, nkakorera ifaranga ryanjye. Nibwo buzima numvaga nshaka. Ndabushakisha biranga pe. Uwambwiye iby'ubupfumu natekereza future nshaka, nareba niyo ubupfumu ambwira kwicara muri ibyo bizu byabo, sinasubiyeyo. Ndagenda nkomeza ndwana n'intambara z'abakobwa. Kesa ndavuga ntikajye gusenga. Nagiye muri church kwa Kiwewesi, hano bita kwa Kiwewesi, baratangira baransengera, bampa abakozi b'Imana, barambwiye ati nukuzajya ugasenga ariko ako kazi kazagera uko akavamo. Afukane se aba bantu bo barambwira akazi nzakavamo, nzatungwa n'iki? Ntibazampa ibyo kurya, bazambesha, nzabaho gute? Nuko nkajya ngenda bakansengera, ntisubirirayo, nkongera bakansengerwa, mbwaga tugomba gusengera, hari ibintu byinshi bikuriho paka igihe bizakuvira ukabona amahoro, hari ibintu by'iwanyu bikubuza amahoro. Nuko hahorayo buri munsi iyo najyaga ku kazi narabanzaga nkacayo, iyo nari umukozi w'Imana kabanza kansengera. Nuko ariko mu by'ukuri ikintu nabonye nabashije kwiga, ntago wavanga Satani n'Imana, ntago bikunda. N'ubundi uguma muri bwa burushyi, ahubwo ubunaniza abakozi b'Imana nuko gusengera bakazaruha. Dayimoni ntaho ajya kuko n'ubundi bamwirukana umusubizamo. Bahuraga basenga buri munsi pe. Nanjye nkigira mu byanjye, ugasanga aho kuba yakubwira ati uzabivemo, ariko ntiyature nawe ngo ahita akubwira ati bino bintu vamwo birangire. Wakumva ko azajya gusengera ati Imana izagucira inzira ubivemo. Byahe ntayo yagucira, aho kuguma mu burushyi paka. Mbaye aho ngaho. Noneho bigira igihe najyaga njya gukora ahantu simparenza amezi 3, nkagenda boss akampakaza nkunze, ariko mu by'ukuri namara nk'ukwezi agahita nyanga, abana bakanyaga. Kandi umva nagiraga urugwiro kuko nabaga mfite abakiriya benshi cyane. Amafaranga narakoreraga amafaranga menshi, nkagenda nkaca muri za supermarket, nkazanira abana ibintu barya tugasangira, umva nkikundwa akazi. Ariko wapi ugasanga abana baranyanga, ugasanga noneho na boss byakubitana uko nyaka kavuga se ubundi uriya mukobwa utumvikana n'abandi, ugashiduka bakwirukanye. Umva nari nsigaye nzenguruka akazi kose, ngeze aho ndavuga nti Imana ndabirushye none. Dominiki ufite ubanya bukomeye. Ndavuga nti Imana ndabirushye none, ubu nkora iki koko? None ubwo ngubwo hari famille yanjye yo kwa papa bahise bandangira iba Kampala. Hari mukuru wanjye, ubwo mba ngiye kumushaka, ndabubwira niko wangiriye inama kuri mwene wacu ko papa ari umwe, mutekereza ubuzima naciyemo, mutekereza ibintu mbamo, ndabigenza gute? Arambwira ati rero mfite umugabo wansengeye, tibamwitaka kandi tuwo mugabo uzaze ugenda gusengere ujya ku gipande. Nuko aranjyanye, banjyanye ku gipande, urugendo ku gipande ukandikisha ukarindira bakagusengera. Ariko noneho umugabo bamunjyanyeho, noneho ahubwo akazi kahise gakoreye neza. Aho kugira ngo ahubwo noneho mbe nakizwa cyangwa ngo ngire imbaraga z'Imana, reka da, ahubwo umva imbaraga z'icyaha zariyongereye. Ari ukugushije cyangwa sinzi ukuntu byagenze. Ngiye naragiye aransengera, arangije kunsengera ndagenda. Urushaho gukora ibyaha. Umva cyo kora ari amafaranga nakoreraga nayatangagamo 1/10. Abantu badukurikiye hano gusenga rwa Benike, badukurikiye hano kugusenga rwa akabazo k'amatsiko Benike, ari ibintu kuvuga ariko ukivuta, nta mpamvu yo kwivuta. Dukeneye arabadukurikiye ako kazi wakoraga, wabuze akazi, harako wabuze
ko muri Kamasaje. masaje hari akazi wavuze k'utubyiniro, hari akazi wavuze k'ukuntu mwagwaniraga abantu abakiri, ariko hari ibintu uri kugenda umuntu udukurikiye turi hano gusengerwa twigisha abantu kuva mu byaha, kandi abano bantu badukurikiye ndahamya neza ko hari ahantu wavuye, hari abakobwa benshi washizeyo barushye, hari abantu barushye bafite ibyaha. Buriya ukuntu umuntu avuga ibyaha ariko umuntu ubikurikiye ntabashe kumva nyine wabivuze mu marenga, ariko iyo tuvuga shitani turamuvuga tukamukubita akanyondo mu mutwe tukanozanoza, ntabwo tumworora kuko nawe yagiye reba nawe ahantu ukuntu yarakugize abantu bafite amatsiko badukurikiye. Benike, icya mbere akabazo ka mbere, aba bantu mwabanye mu tubari, tujya twumva abantu benshi bavuga ngo urubyiruko rwinshi rwacikiye hariya hantu, noneho ngiye nk'umukozi Imana nabizamo kubona kugira ngo ugire inama abantu wasizeyo, abantu bari mu byaha, abantu bakunda kuvuga ngo urubyiruko rwinshi rwacikiye hariya hantu muri turatubari tw'Ugande, ngo hari urubyiruko rwinshi rwacikiye rukora umwuga w'uburaya, rusambana, rwangiritse. Urubyiruko nibyo bavuga cyangwa ni uguhinza? Oya, kuba ari byo nibyo cyane rwose, abana b'abakobwa bariyo, cyane cyane ko hariya nyine umuntu aba yisanzuye, nta muntu ukubaza, nta muntu ukubaza ibyangombwa. Bariyo benshi pe. Agira inama rero. Bariyo benshi ikintu nakifuza ni ukubagira inama, kubera kumva bakora iki, umva bashaka amafaranga yo kwicuruza ntagwira nabo, kandi barabizi. Urayabona niyo baguha miliyoni 10 none ahangaha ukabona umugabo, hari abavuga ngo bagira amashaba menshi, ukabona umugabo akaguhereza miliyoni 10 none nabo barabizi, ejo ni ukuyabyinira, ni ukuyanywera, ntumenye ibintu yakoresheje, nta n'icyumweru wayarya. Aya mafaranga yo kwicuruza kandi ko hari aho mwabyuvuga ko nabwo ati wabonye amafaranga menshi urimuka, ariko ntumenye ahantu anyuze. Nibyo waguze murongera ukabigurisha. Rubyiruko mudukurikiye ndajya urabigurisha, ngewe ukurikirana ubuhamya neza. Hari periode yageze buri mwaka inzu yose nkayifata nkayigurisha, mwongera nkasasa imyenda nabuze matera, nagurishije nkavuga ariko ibi ni ibiki mwuka byara. Buri mwaka naragurishaga, buri mwaka nkahera ku ntebe, frigo, matera byose nkagurisha, na matera naragaho nkagurisha. Nicyo kikwereka ko amafaranga ya Satani araguha ukishima ukagira ngo araguhaye, ariko bafite ahandi agutegeye arongera akabijyana. Ni umugome mubi, ni umugome. Ubundi umudayimoni wa maraya ntabwo ashobora guhona amafaranga, ntibishoboka. Ni umugome mubi paka nanjye ubwo nagiye gutangira gushaka inzira z'Imana, mvuga ndi mwuka byaramwe ibi ni ibiki. Igihe nahereye ko ntacyo ngeraho, na Kampala naje ngana, dore buri cyo mbona cyose buri mwaka ndagurisha. Umva, ntabwo ari ibintu byo kubeshya, narongeraga nkisasira imyenda yanjye n'umuhungu wanjye, nkicara nkarira. Ukagurisha amateleviziyo, ukagurisha byose ugurisha kamwe kamwe, inzari kwica kamwe kamwe. Babagabo bagiye Mana, hari igihe bikomera Satani babagabo ntibongere kukureba, urabizi nabyo bikanga. Nge hari periode nageze nkajya njya mu kabari, nisize nipodoye nsa neza bye, nagera mu kabari ninjiye gutya abagabo bose bagahita bantera amaso, ariko naricaraga nkanywa byeri nkashiduka, abagabo bose batahanye abagabo, ari njye usigaye mu kabari, nta mugabo n'umwe nabonye. Ukishyura aya kabari bamwereye, wishyura ayo wanywereye, havuga nta mugabo ubonye. Aho rero niho nahise ntangira kubona ko ibintu byakomeye, ndavuga nubanza bino bintu atari ibyanjye. Nibwo natangiye kujya nshakisha Uwiteka, ntangira gusesengura, kuko narabonaga ukuntu nabaga nsa nisiza amavuta nsa neza. Ubu ntago nsa neza, ubu naracupiye, nabaga meze nk'umuzungu. Nabaga meze nk'umuzungu. Urumva, nkavuga nise ibi ni iki. Nibwo natangiye kuzajya njya gusenga buhoro. Imana ingirira neza rwose, nsa kwisanga nta kazi narakaretse. Naje kubona udufaranga dukeya,
nkundanye n'umunigeriya, hari umunigeriya twigeze tumenyana aho twabyaranye abana, amafaranga yo gufata inzu nini. Nibwo navuze nti rero ibi byo kwirwa nicaye kwa kumenyera gufata amafaranga buri kanya birakugora mu minsi ya mbere. Nibwo nahise mbona abagore bacuruzaga amaherena b'abakongomani, bakambwira ngo amaherena arunguka cyane, ukandi wataha udacuruje. Mbo ndavuga ni kuntu bimeze, ngiye gushirika isoni nambara imbaraga. Naragiye amafaranga bampaye ngenda muri Owino, hari imyenda y'amashariya y'abahinde ipfuka n'ibipantaro, ndabirangura. Ndangije ngenda muri jewelry, amaherena, makeup, amarouge à lèvres, ndarangura. Ndavuga nti rero ubu ngubu n'ubundi babagabo ntibakindeba, reka mbiviremo sasa rimwe nicururiza amaherena. Ntangira gucuruza amaherena, abakobwa bakazajya bambona bakagira ngo narasaze. Bagenzi banjye twahuraga haravuga ati bebe nike yarasaze none wamuroze. Ntiyakarabye asigaye yarabaye umutembeye w'amaherena mutabare. Ntangira kumva inkuru zicicikana, ariko nanjye muri ngiye mu by'ukuri kwigurisha nari mbinaniwe. Ndavuga nti Mana, dore hano hantu mbashatse ubukire ndabubuze, mbuzemwo n'umugabo, kandi nareba abandi ngo bavanamwo n'abagabo ukababona. Ariko mu by'ukuri hari igihe ushakira umugisha wawe ahantu utari, uravunika. Uravunika, ni nko guterera umusozi usubira inyuma. Ntuyigira imbere, ahubwo uba uri kumanuka ubona ahantu ntago harangira. Kuko nge byaramvunye cyane. Noneho ntangiye gucuruza ayo maherena, nkajya negera abakozi b'Imana bakampanurira, bakavuga ati rwose wa mumama we yegera Imana, ibyaha ubiviremo rimwe. Ko nacuruzaga amaherena aka kayoga nkikanywa. Byari nari nkiyinywa, nkifite abo bashuti banampamagara bakambwira ati ngwino turyoshye, nkagenda tukinywera tukisindira, nayo ntarabihagararamo neza. Nuko baho ngaho, ariko ubuhanuzi bugasohoka bakambwira ati korera Imana, ati reka da. Rero hari n'igihe bakubwira ubuhanuzi ukavuga ati bara n'abasazi, babuze ibyo bavuga, kumva ni nk'abasazi. Ariko mu by'ukuri Imana igira neza. Imana, Yesu ndagushima, wamvanye kure, wamvanye ahantu habi. Yesu we, n'igihe wagiye ku mupfumu akubwa gufite nimero ya Yesu, icyubahiro ni icyawe. Uriya mupfumu ariko Mana ntakiza gukorera Imana. Rero yarakuvanye ahantu hariya hose, uhita ukorera Imana wumva ufite imbaraga zidasanzwe muri wowe, kuko ibintu byose mbega biba byanze, ukavuga ati n'uyu mugabo ngiye gukurikira. Umupfumu nawe yaranyirukanye. Uwo mupfumu ukuntu yanyirukanye ambwira ko mfite nimero ya Yesu, ibaze nawe kugira ngo umupfumu akubwire ati genda ufite nimero y'Imana. Genda ufite nimero y'Imana. Yaranyirukaniye gutyo umupfumu w'Umusudani, ndamwibuka, amamodoka niyo wasanga aparitseyo. Ubuzima bwarananiye, musobanura uburyo nirwo ngurisha ibintu buri mwaka, mubwira uburyo njya mu kazi, ibintu byose ndabimutakira. Nambwira ati rero reka nkubwire, tijye mfite umuntu mvura, n'aya mazu yose mfite niwe watumye nyabona, ngwino mujyana kuvure, uzangurira soda. Nsa twaye imodoka turagiye, nasanze ya ingagara mu modoka. Ndavuga ni nakize to giye naruhiye muri Kampala. Uyu munsi ngezeyo, ndicaye, haransuzumye, arambwiye iby'uburushyi, ambwiye iby'iwacu, ambwiye iby'ibiki, arambwira ati ariko nzakuvura, shaka ibi n'ibi uzaze nkuvure. Mfuma atangiye kumvura. Icyo gihe nabwo nari nkikora ku mushinwa wundi bugorobi wari warampaye akazi. Uwo mushinwa ngewe ahantu najyaga gukora hose abakobwa barandwanyaga, sinzi ikibazo nari mfite, baranyangaga bumva, cyangwa nuko abagabo bazaga bakwirukana. Baranyangaga umva, ku buryo byageze aho hari umukobwa twakoranaga, iyo nagera ku kazi nkamureba mu maso, umubiri wanjye wahita guhinduka w'intama, kuva mu maso nkahinduka uruhu rw'intama. Ndamwibuka uwo mwana rwose yari umunyagisenyi.
kavuga ni se noneho kubera ko muri massage ari gihe abagabo baza bakavuga ati hagiye hasa nk'abazungu cyangwa n'abandi bakavuga ndashaka gutoranya umukobwa uri bunkoreho havuga ni se noneho nibaza gutoranya bazatoranya runo ruhu rumeze nk'urw'intama noneho mbega nkabona ko byandangiranye umugabo ndabimubwira umugabo arambwira ati akiri imiti ugenda uyikoreshe yari afite amazi ya oro asa nka oro yarayaguhaga ukayoga waba ugiye nk'ahantu hose bakakubona ko uri diama bakakurwanira nyine nk'urwanira oro nabizi oro nyine nta muntu waca kuri oro yafite amazi ku buryo aho umuntu akayakaraba bayitaga mayi ya oro yo wayakarabaga uri umukobwa aho wageraga hose bakubonaga nkaho uri oro nyine bakakurwanira nuko arabimpaye byose icyo gihe iryo joro ndabyibuka ifoto hari ifoto mfite nahise mbyifotoza ko nabonye bindenze ngiye ku mupfumu ngo ame umugisha ahubwo naragiye ndagusi naguye hasi ndasenuka hose ndavuga noneho nariraga uruhu rw'intama noneho ni face irasenutse ninde uzongera kundeba aguhaye imiti nsubiyeyo umugabo ambonye nawe yagize ubwoba ningiye niyo nsubiyeyo abadukurikiye nsubiyeyo umugabo yagize ubwoba aravuga ati se wakabyaramo umukobwa wanjye wabaye iki nuko noneho uwo mugabo wanjye uretse rubinike kwirukanga iyi foto wari uvuye kureba imiti nari naraye mbonye imiti yambwiye ati jya woga wikorewe neza rwose ahantu hose uzagera bazajya bakurwanira umeze neza urakarabye uragiye aho nari mvuye rero ku kazi waravuye ku kazi ubu urahubutse nibwo nasenutse iyo face yose ndavuga n'Imana yanjye iyi miti bampaye noneho aho kugira ngo igire ikimarira nari imeze neza ntarayikoresha none face yanjye irasenutse koko Imana irashoboye gukora Imana yangushaka gukizwe subira kuri wa mupfumu none wa mugabo arambwiye ati uwo mupfumu hari ukuntu atestinga inshuro ebyiri ati mubwire akurebeye mu cyayi ahita mu ikawa agutestingamo inshuro 3 ati mubwira gusuzuma mu ikawa nibwo abona ibintu byose yatabonye ati wabona ariko kuvura nabi hari ibintu atabonye akaba yaguhaye imiti itagukwiriye nuko ndagenda bavuga niangalie kwa kawa yavugaga igiswahili nuko kawa barayisekura muba mwicaye mukayinywa noneho agakombe agatasi gatoya bakakubika agashira nk'iminota 5 yakubura ahita abonamo abahanditsemo icyarabu noneho agahita soma ubuzima bwawe bwose bakoreye iminsi 3 umunsi wa mbere arasoma arambwira umunsi wa kabiri arasoma umunsi wa gatatu rero kugira ngo akubwire icyanyuma yarebye abandi ageze ku gakombe kanjye ati ndarushye wabonye ko hari n'ikintu cyahise kimufata arambwira ati rero wowe barareba kubitse nzakarebeje Yesu uyu mugabo abantu bose ko abarebeye arushye ageze kuri ngewe kandi twari turi nk'abantu nka 5 ndumva ntumiwe mu gitondo rero ubwo ngubwo nanjye nabuze amahoro ndavuga nti ndasubirayo tu subiyeyo nsanze yatangiye akazi ariko tsakabani ravuga ati muzane baba bafite nyina abaja bagenda babazanira nababwiye ati muzane kagakombe yagasomeye no mu muryango akimara kugasoma arakanaga ati ati arakanaga hazi arakanaga ati arikanga ati kumba ufite nimero y'Imana 999 ati mbabarira imiti yose naguhaye ugenda ushukuye ati cyo kora uzaze hari ibintu bakwambitse nkwamburure anume ibintu ati nurangiza ujye ugenda ujye gusenga utanga amaturo ati ni umugisha wawe bakohereje ku Mana ndamubwiye ndavuga nti se nabo bajya bananirwa Imana yitendetse ndagenda ndavuga nti se ubundi uyu ngo arambwiye muzaze anyoze yambwiye ko umugisha uri ku Mana ndavuga nti ntawo nzasubira nzagenda nsenga ibyo bintu Imana izabinyamburira mu rusengero nuko ndagenda ntangira kujya njya kwisengera
umupfumu imiti yamaye ndayijugunye nuko mbwira wa mugabo nti yewe byanze, ambwiye ko atanshobora. Se bigenze bite? Ndamusobanurira arumirwa. Uwo mugabo nawe twahise tunatandukana kuri icyo gihe. Nuko ubwo nawe cyokora uwo mupfumu Kampala niwe naherutse, ntabwo nongeye gusubira mu bapfumu. Ambwiye ati ufite nimero y'Imana? Ntabwo nongeye kabisa. Mbaho ngaho nkajya gusenga, nikomereza za juware zanjye, nkomeza kuzicuruza buhoro buhoro, nkunguka udufaranga dukeya, ariko nabonaga amafaranga yo kurya inzu yo barayinyishyuriraga, nkabona yo kujya muri salo, nkabona ayo makeya nyine nkihangana. Nuko ntangira gusenga gutyo. Benika akabazo k'amatsiko, iyi foto waruri iyo foto ariko narizigera i Bugande, nari ndi kuri beach, nari nasohotse. wari wasohotse? Yego. Yesu yakuvanye kure? Yamvanye kure, akora ibitangaza. Ubu umuntu yamenya ko ari wowe mukabyara? Ubu nta n'ubwo yanabimenya kuko narabyibushye. Ajya kumenya ari uko ahangaha ni uko wari umeze. Ubwo mwaga mugiye ku kazi? Oya, nari ngiye kuri beach, nari ngiye ku mazi. Ngiye ku mazi? Yesu. Amafoto yo nabaga ngiye ku kazi nari yo hirya. Numva amafoto yo urayafite hano, nzajya ngenda nkubaza amafoto. Akandi kabazo k'amatsiko Beneke. Yego. Wavuze ibintu bya massage. Yego. Ese umurokore, umuntu w'umurokore massage wayibayemo? Ariko mpamya ko massage zishobora kuba zimugicira. Simbizi, uraza kudufasha. Hari massage umuntu ubu byo wabivuze nge nabyumvishije. Nabyumvishije byo bivuze. Massage niyashaka kubaza, umukobwa w'umurokore ashobora gukora muri massage? Mbona kari akazi atagakwiriye. Ukijijwe true, atari ibintu byo kuvangavanga, uvuga ati nagiye mu nzira y'Imana, nemera Kristo nk'umurokozi wanjye, ntabwo kari akazi ka massage gakwiriye umurokore. Yagashobora? Niyo yagashobora, ariko habamwe ibicumuro byinshi. Yego. Urakoze cyane. Urumva hari impamvu umuntu abajije buriya ukuri, kuko massage abantu benshi barazikunda, ariko harimo na massage zibamwe ibyaha bikomeye cyane, ku buryo n'uyu munsi umuntu akubwira ati sura muri kariya kazi, ndahamya neza kutasubirayo. Ntabwo nasubirayo, naba ngiye gukora iki? Sibira narabisezereye, ntabwo nabisubiramo, ubundi mu buzima bushyashya. Ariko twizeye ko hariho na massage zitakora ibyaha buriya, cyangwa abantu bafite ibyaha. Ntabwo nabashije izo kuzimenya. Izo wakatiyemo zose ubonaga ari igihonoma? Massage nakoragamo yose. Izindi ntazo nzi, wenda zibaho kuko wenda hari igihe abo bazikora bazize, ariko ngewe izo nzi n'iziriya. Okay. Inshuti mudukurikiye hano ku gusengerwa, mudukurikiye, turimo turararikiye urubyiruko abadukurikiye mukiri mu byaha, ko nta byaha, nta nyungu yo mu byaha, ndetse nta n'umugisha uri mu byaha. Muri kano kanya Benika maze nk'abafata agapoze, ndajya nkubwire ngo nta mugisha uba mu byaha, nta n'iterambere riba mu byaha, kuko iyo riza kubamo Benike uyu munsi aba ari umukire ukomeye cyane, kubera ko ari umuzungu aramuzi, umuntu wese yagira amabona, ariko amafaranga uko yabonaga twasanze yarashidukaga agurishije. Shitani yaraza agatwara utwo yabonye twose, agatwara twose, n'imyenda akatwara, n'amatora agatwara, akongera agatangira zero. Imana ishimwe ko Imana igifata umuntu, kandi ahubwo Benike, Imana uziko Imana izamura umuntu ku busa busa. Yes. Imana hari igihe umuntu aba mu byaha, umuntu akamubyaha. Nigeze ngende umwana nawe wari umufite ikibazo nk'iki cyawe, agiye gukizwa arambwira ngo ninkizwa nzatungwa n'iki, ninkizwa nzarya iki? Ndamubwira wowe kizwa tu, ariko ninkizwa nzarya iki? Ni iki nzarya
ko nta handi hantu nabona ubushobozi usibye mu kwigurisha, ni ahandi hantu nabona amafaranga. Ndabwo wowe kizwa, numara gukizwa Yesu azagushakira inzira. Yaradusanze ahantu mu rukiri twasengeraga mu cyumba cy'amasengesho, ubu ntibigikunda kubera covid, ariko abantu benshi barahabokeye. Hanyuma Yesu nawe yaje kumuha agakiza, arakizwa. Akimara gukizwa ahita abona akazi keza. Uyu munsi ibyaha warabireze, wishwa neza. Oya, ubundi iyo umuntu mbega iyo bakubwira tikizwa kandi wumva ko karakazi ariko kakubesheje, akenshi wumva biremereye. Nanjye byambagaho pe, singiye kwirarira. Wumva biremereye cyane. Noneho hari n'ikindi kintu nabonye, hari igihe duhura n'abakozi, nimba navuga ngo iki, nimba navuga ngo nta mbaraga baba bafite zo kuba banasengera umuntu yamyuka mibi bimuveho, sinzi, ukagira ngo ahubwo baba dayimoni bari bakurimo akwambitse nk'abandi igihumbi. Ngewe n'ukuri kw'Imana ko nanyuze mu bapasiteri benshi kugira ngo nkizwe nature maramaze. Nanyuze mu bapasiteri benshi cyane siri tukampara, nanyuze mu bapasiteri benshi ariko hari umuntu ugusengera aho ukagira ngo agusize za dayimoni, wagiye ugira ngo dayimoni zikuveho, ahubwo dayimoni none umva zikakwambara neza, ukaba wanashiduka wanasaze. Ibyo bintu nabyo bijya bibaho. Rero no gukizwa ugahinduka maramaza, ukumva ko umuntu iyo babikubwiye ukiri mu byaha wumva bikomeye, ariko nanone si bitu n'umuntu ukwatuje, n'umuntu ugusengeye, n'umuntu uri kugufasha kugira ngo uve muri biriya byaha. Nacyo kiriya kintu nabonye ari ingenzi. Ni ingenzi kandi ariko mu by'ukuri Imana ishobora byose iyo yizeye ukagira ubundi kwizera. Niko nabonye kuzana ibintu byose. Nimba mvuze ngo ngewe nzizera ko nimba umurima nateye ewana nkawutera mvuga ni uzera, imbuto zizavamo pe, nkajya nanasenga mvuga ni byeze. Hari ukuntu usenga cyangwa ukanizera ukabona ko ikintu cyabaye. Kwizera nako nicyo kintu cya mbere nabonye tugomba kugira mu buzima bwacu. Nukuri nibyo, ni ikintu gikomeye. Iyo wizeye ko Imana ishobora byose irabikora pe, irabikora. Uko nanjye ntabwo nari nzi ko nabaho, ntabwo nari nzi ko najya mbona isukari yo kunywa, ntabwo nari nzi ko ubu ngubu naba mfite ahantu ndara, ibyaha narabiretse. Ako mu by'ukuri pe nta kibazo mfite, murandeba ndasa neza, amavuta ndayabona, abana banjye nabo nta kintu babaye. Ndashima Uwiteka kandi nzi ko uko urugendo rugenda rukomeza niko ngenda nsatira ibyiza birenze ntigeze mbona mu buzima bwanjye bwose. Nzi ko Uwiteka ngiye kubivanayo byinshi. Imana igumugisha. Ku gice cya gatatu tuzavuga ku bantu bicuruza ariko bagatwara abagabo bubatse bagasenya ingo z'abandi. Tuzavuga ku umuvumo, ibi bintu byo kujya mu buraya, kuna abagabo umuntu yicuruza, wowe ibyo ngibyo wabiciye murabizi. Umuntu akagenda ajya atwara abagabo abandi asenya ingo z'abandi, agenda asenya ingo. Buriya iyo umugabo aje akafata amafaranga agasahurwa agahereza umukobwa, burya iriya karande. Nimba hari ibintu bikomeye tuzatinda ku gice cya gatatu, tuzabwira abantu ko mu bintu bikomeye Imana yaduhishuriye umuntu yari mu byaha arimo asenga ingo z'abandi. Uwo ni umuvumo umukurikirana, ugakurikirana abana, ugakurikirana umuryango we, ugakurikirana. Nimba hari umuvumo ukomeye ni umuntu uba uri mu buraya akagenda asenya ingo z'abantu, ugasanga umugabo ataha meshaje yandika ashyira munsi y'ameza, wa uri nawe veni ubwoba. Ibintu wabivuze ko ari ubizi kundusha. Ibi bintu ni birebire. Ibi bintu biteye ubwoba. Iyo umugabo yaguhamagaraga, iyo umugabo mwabaga muhuye, wenda safite urugo, nta kondisiyo yagushyiragaho. Ubundi hari abagabo batereta bubaha n'ingo zabo da. Iyo umugore wo mu rugo agize Imana akaba afite umugabo umwubaha, ntabwo ababara cyane. Ariko noneho hari n'abatabubaha, cyangwa se aho yanateretse n'umukobwa nawe ushira isoni, nuko niko nyine ingo zirasenyuka cyane. Biba biteye ubwoba kubera ko ni ibintu birebire cyane. Tuzabivuga mu gice cya gatatu. Ni ibintu birebire cyane. Ubwo agatinyuka agakompota telefone akandika
yarayikompereza nese ko umugabo baba babonanye aba yamutinyutse wenda n'umugabo amubwiye ati ndagukunda cyane sheri wanjye, wenda hari n'abageraho bagasebya abagore babo bakavuga ati kiriya kigore nta kintu gishoboye, reka nuko noneho ko akunda musebya ni kuriya mukobwa agenda yihaga akavuga ati ni ngewe uriho, ahita abona kuri uriya mugore wo mu rugo nta gaciro bamuhaye, niyo yatelefona saa 10 niyo yatelefona saa 9 arabikora. Dako abakobwa bo hanze hari abakora uburaya nta n'ikinyabupfura bafite, hari abatarageze mu ishuri yikorera ibintu kakumbuje imishanda kabaranditse, nta kuvuga ati se wenda atekereza ati mugenzi wanjye, hari ubikora anatinya cyangwa anubaha cyagira n'impuhwe, ntago ariko indaya zose ziba zarataye umuco. Hari ababa bafite umuco akavuga ati ibyo ari byose uriya muntu ariwe ntago aya masaha amwohereza message, ariko hari na wa wundi uhozaho nimba wenda ari n'ukuntu byagenze bikamurenga akabyandika, abashaka nyine abone yamugucapuza bibanira ahubwo urwo rwawe rusenye. Bene ibi bituvuga nibyo twagiye duhagararaho na Bebenike amabyibya nk'umuntu bizi, ariko naye ndavuga ibyo nabonye nk'umuntu wagiye wakira abantu batandukanye dusenga Imana. Nigeze nakira umuntu umubyeyi urushye Imana imubwiye neza, ndabizi neza aradukurikirana ntago arabizi, ndamwakira arushye urugo rwaramunaniye rumeze nabi cyane, dusenga Imana twinginga Imana amuga ngo nzakuruhura umutima, nzaguhagakiza umugabo, nzamuhagakiza. Igihe kimwe turi gusenga Imana iramwa ngo nzagukorera igitangaza, indaya igutwara umugabo wawe izaza yihane, izaza igusangane. Ibyo byarabaye izaza yihane, kandi umunsi izaza n'umugabo nawe yaje. Reka rero Imana dukorera agatendo, ibakora agatendo. Umunsi umudamu yaje n'umugabo nawe yaje, indaya nayo ibiramamagaye ati we pasire ati ndi umutima uri kundya, ndi umutima umereye nabi rwose, nyemerera rwose, ndarushye nawe yarakijijwe umwana nawe Imana imumugisha yarakijijwe, nazaza gutanga ubuhamya ndabizi. Hanyuma nawe arategaraza mu gihe umugabo yicaye n'umugore yicaye, kandi umugabo yarimo bihakana, indaya irakomanze nayo ibiraje turayakiriye, twatereza agatebe ibiricaye. Indaya rero nk'uko bivuze bikomeye ku ruhande, hari abashira isoni ako kanya ihita ivuga ati sheri uramara icyanga, uramara icya. Umudamu nati kuri sheri ngo ninjye warankwandikira message mubwira yuko utagomba kumustressera umugabo, utagomba kumutesha umutwe, ninjye uri kwandikira uwo mubyeyi rwose arahari ngo ninjye ukwandikira message nkubwira ko utagomba kunteshereza umugabo umutwe. Ushe gusubizi wari utaramusengera kari kakirimo, habaye ibintu bikomeye. Yesu ajya gukoresha abantu b'Imana iby'ubutwari, byarangiye umugabo akijijwe. Hanyuma nderambwa turanabizi ko ngutwiciye umwana, ko ngutwite umwana, subize tugomba kunyitaho, ukanyitaho ukafata neza. Umudamu arahumbaguza, umudamu buriyagana yubika umutwe arihangana, ariko shitani ni mubi cyane.